Igitondo cyiza, ndagusuhuje ubana natwe kuri Miki Official TV. Turamutse tuje kukugezaho update aho turi mu gica mbere ya saa sita. Hanyuma rero nawe aho uri ntabwo tuzi ko bimeze, ariko watubwira ngo bihagaze biti. Ndagusuhuje rero, nkwaye ikaze. Reka tubane noneho muri izi update. Nyuma y'izi update ho gatoya tugukorera ubusesenguzi, ukamenya imwe mu nkuru tuba twakugejejeho kugira ngo umenye uko biba bihagaze. Ubu tuvugana, uwo bita Madamu Ingabire Umuhoza, akaba umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda cyangwa se utemeranya neza n'imiyoborere y'u Rwanda uko imeze, akaba afungiye mu igororero rya Nyarugenge nk'uko byagiye bivugwa mu bihe bitandukanye n'ahangaha kuri Miki Official twarabibatangarije. Akaba rero ku munsi w'ejo ku itariki 2 yarageze mu rukiko, ariko ageze mu rukiko yiyama umucamanza rwose, aravuga ati n'inteko imuburanisha yose cyangwa bari kumwe, ntabwo abo bantu bizeyeho ubutabera. Hanyuma rero uyu munyapolitike biravugwa yuko nanone duciyemo gakeya ari ubu ngubu usa nkaho atangiye kwitirirwa itsinda. Bisobanuye yuko urubanza rutangira barutiriraga uwo bita Sylvie, hanyuma uyu munsi rumaze kuba rwaba ruvuga ko ari urubanza rwa Victoire ndetse n'itsinda ry'abantu bavuga ko ari abarwanashyaka biwe, hakiyongeraho umunyamakuru uwo bita Theo Neste cyangwa se Theo Umubavu, cyane yuko ba Theo ari benshi. Reka ku musozo w'inkuru tuze gusesengura gato, turebe iby'inkuru yagiye yandikwa kuri Twitter mu izina ryiwe, bivuga ko ngo ari iby'umuhagarariye cyangwa se assistant wiwe, nk'uko bigaragara kuri X yahoze Twitter. Hanyuma tuze kubyitsaho turebe ngo ni ibiki. Reka noneho tugere no kuri andi makuru agenda acaracara noneho ubu ngubu kuri izi saha, umenye ngo aho uhagaze aho ngaho, ariko umenye ngo mu Rwanda aho bimeze biti. Ntabwo turi, ndagira ngo mbabwire yuko nanone kandi tutari bujye mu makuru yo hakurya, kuko iyo aba yihariye. Dufite umunyamakuru wihariye hano bamwita Pacifique, we abagenda yabagezaho amakuru uko hagenda yaba updated hariya hakurya mu gihugu cy'abaturanyi. Ikiraro cy'amateka, utumodoka tugendera mu kirere n'ibitaro bishya, ibishya muri Kamonyi 2050. Ubwo rero ni igishushanyo mbonera kigaragaza uko Kamonyi izaba imeze muri icyo gihe, mu myaka 25 iri imbere. Hanyuma rero polisi yafashe bane bacuruza udupfunyika 870 tw'urumogi, ni twinshi cyane. Hanyuma rero uwabaye minisitiri yafunzwe kubera amashusho 8000 ya porunogarafi zikoreshwamo abana. Hanyuma rero twakongera tukabikora, Shema wa FERWAFA ku mikino wa Nigeria. Uyu ni umuyobozi rero cyangwa se Shema, uyu nguyu yayoboraga muri AS Kigali, ibintu bya siporo arimo cyane. Dukomeje muri Tanzania, umupfumu ari guhigwa kubera indagu zicishije umunyeshuri. Dukomeje rero, hanyuma turakubwira yuko NESO yirukanye umuyobozi wayo wari ufitanye umubano wihariye n'umukozi. Ubwo rero ni biba bigenda bitangazwa kuri iyi saha aho turi duhagaze. Hanyuma rero ku munsi mu masaha y'igicamunsi cy'ejo naho twakubwira update zagiye zivugwa. Inteko y'umuco yihariye yahaye umugisha igitabo cya Kayitesi Judence kivuga kuri jenoside yakorewe Abatutsi. Hanyuma Sudani rero, inkangu yahitanye abarenga 1000. Musanze, umugabo n'umwana we w'imyaka 3 basanzwe mu mugozi bapfuye. Ubwo rero ni ukuvuga iki? Bimanitse cyangwa se bamanitswe, ntawamenya. Ubujura bukomeje kwiganza, ibyaha 10 byiganje muri sosiyete nyarwanda mu 24 25. Hanyuma rero igabanyuka ry'ibiro bya Rock ryatangaje benshi. Ngayo nguko. Hanyuma rero nagira nkubwire ko Tour du Monde iraza kubera vuba ahangaha cyane mu Rwanda muri uku kwezi kwa cyenda. Nagira ngo mutangaze ko Miki Official izabikugezaho umunsi ku munsi. Hanyuma rero Wazalendo yanze Brigadier General Gatsita wa FARDC, ivuga ko ari umunyarwanda. Ngayo nguko. Dukomeje n'izindi nkuru kandi, Kabila yamaganye urubanza rwe n'ifungwa ry'abofisiye bakuru ba FARDC. Ndetse dukomeje n'izindi nkuru zigenda zivuga mu bya politiki, uwo bita abasirikare babiri ba FARDC bapfiriye mu gitero cy'abarwanyi ba Rubanga cyangwa se Thomas Rubanga, hakomereka benshi cyane. Izi nkuru zose rero uba ugenda wumva tukugezaho ni inkuru ziba ziri updated aho ngaho. Rero HCR yamaganye raporo ya Human Rights Watch Rwanda ishinja u Rwanda gucyura impunzi z'Abanyarwanda ku ngufu. Hanyuma perezida wa Korea ya Ruguru yagiye mu Bushinwa akoresheje ya gari ya moshi. Ibihugu rero biri muri shusheri, biri mu minsi myiza cyane yabyo. Nagira ngo nkubwire ko kandi Umunyarwanda bita Yago Pondate nawe ngo agiye kwitabira ngo ibihembo bya Grammy Award bitewe n'alubumu yiwe yakoze. Ibyo rero ni byo myidagaduro, uraza kugira umenye uko bifashe. Tshisekedi yazamuye mu ntera Major General Cirimwami wapfuye mu mezi 7. Ibyo babyita iki? Amapeti kuyaha umuntu wapfuye, ubwo sinzi, ni ukumuha icyubahiro cyangwa agaciro bitewe n'uko bari barakoranye. Reka rero noneho dufate umwanya twitse kuri runo rubanza rwa Ingabire Victoire, uyu nguyu wa munyapolitiki mubwira yuko uvuga ko atavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda, kandi koko niko biri, kuko ntago nyine bajya imbizi, ntago imiyoborere y'igihugu ariko yemera, we yumva ko ngo hari uburyo bundi bwari bukwiye. Hanyuma reka tubijyemo gakeya, turebe ngo ni ibiki, dukore ubusesenguzi kuri uru rubanza. Uyu mudamu mu 2010 nibwo yaje mu Rwanda avuga ko aje kwiyamamaza kuyobora igihugu cy'u Rwanda, ariko ahageze imyitwarire yiwe cyangwa se uko yagaragaye bwa mbere byahise bimutera ibibazo byamujyanye muri gereza, arafungwa, akatirwa imyaka 15. Amaze imyaka runaka, ngira ngo ni 8, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika amuha imbabazi, kimwe ndetse n'umuhanzi Kizito Mihigo, nibo bari bayoboye icyo gikundi cyose nk'abasitari, barafungurwa. Bageze hanze rero, uyu mugore we ntabwo yahise atuza, kuko yakomeje ibikorwa bya politiki mu ibanga, kuko ni ibintu byumvikaniye mu rukiko. Aha rero byamaze kuba byaba confirm, kuko arafunze, akata iminsi 30 y'agateganyo, ariko we aravuga ati: "Mfunze ku buryo butemeye." Ejo rero nibwo yagomba kuza kuburana mu mizi, ahita yanga umucamanza, aravuga ati: "Wowe n'inteko yawe ntimwamburanisha, nta butabera naba nizeye." Uyu mugore rero byagaragaye ko kandi akoresha na Twitter, kuko hari tweet ivuga ku rubanza rwiwe yatangajwe mbere y'umunsi umwe mbere yuko aza mu rukiko, ngo avuga ko atizeye ubutabera kubera yuko inkiko zo mu Rwanda ngo ubutabera zizamuha atabwizeye. Ibyo rero ntakubwira yuko babyita gusesa imigeri cyangwa se gukora geste politique, nkuko nawe nyine ari umunyapolitike. Ngayo nguko, ubwo natureka tumye turebe ibyo ari byo, tuzakumya tubikurikirane, tuzabagezaho uko bimeze. Ciao ciao, yari Mwiki Official, nanjye ndi Mwiki, murakoze cyane.